kwebwe twamushinguye ku munsi wejo none tutungwe no kubona umuntu arimo aratembera reka muwanje samoye muramba barabushingura none muri iki gitondo tubona umuntu araje turamubona nubwo ari hano ku kagari ariko barimo baratwirukana ngo nitugende ngo ni inkuru itugezeho muri iki gitondo ni inkuru yavuga ko ibabaje ni inkuru ivuga yuko umugabo witwa Silasi bari bashyinguye ku munsi wejo yitabye Imana ubu ngubu arimo aratembera muri uyu murenge wa Bweramana mu karere n'ubundi na Karuhango byabyutse mu gitondo ari gutembera kandi bivugwa yuko ku munsi wejo bari bamaze kuba bamushyingura ni inkuru rero yateye abantu urujijo yateye abantu ubwoba natwe tucyagira twumvisha ubwoba butwije kumva ko umuntu arimo aragaragara kandi bari kutwereka imva ye niba murimo murabireba neza yumva kuri screen yanyu niho bari bamushyinguye ku munsi wejo ku itariki 7 ariko uyu munsi ku itariki 8 niho abyutse abaturage bavuga ko bari bamushyinguye ku munsi wejo ariko ubu ngubu arimo aratembera muri karitsiye ayaje areba umugore we umugore we nawe ubwoba buramwica asa nk'uhahamutse ariko ubuyobozi bwahise bwitabazwa cyane buraza burasuzuma koko busanga koko uwo muntu bari bavuze ko ku munsi wejo bamaze kuba bamushyingura ariko ubu ngubu akaba araho ngaho ikintu rero bahise bakora bahise bafata uwo Silasi baba bamutwaye bamu ujyana mu biro by'umudugudu baba bamukingiraniyemo kugira ngo baze kuba babasha kuba bakora iperereza kuko abaturage bo barimo baribaza se ese nibamuzane uyu muntu tugende dutaburure turebe koko umuntu twari twashyinguye niba atariwe ariko se ibaze nawe ugeze muri karitsiye warusanzwe ubamo ugasanga inkuru ivuga yuko bagushyinguye ku munsi wejo uyu mugabo nge sinabona yuko yanabona n'icyo asubiza rwose nago yabona icyo asubiza niba koko iyi nkuru ari yo kuvuga ko ibeshye yuko uyu Silasi yaba atitabye Imana ntago turimo turabasha kuba twabimenya neza ariko turimo turakurikirana inkuru neza kugira ngo tuze kumenya abaturage barimo baravuga ibintu bigiye bitandukanye umuturage umwe arakubwira ati twebwe twamushyinguye ku munsi wejo none dutungwe no kubona umuntu arimo aratembera reka muwanze mwumve weda akantu gato y'abaturage barimo barabisobanura neza ni ibintu bibabaje rwose ni ibintu nawe ubwawe utabasha kuba
wakakira ariko reka nkubwire ngo turaza kuba twamenya neza kuko uyu muntu niwe cyangwa se nuwo basa kuko bahise twahise twegera ibitaro ibitaro bivuga yuko umuntu bamuzanye yari yatakaye mu ngo mu mazi bari bamukuye mu mazi abantu baramuzana bamuzana bamushyikiriza ibitaro nkuko basanzwe babikora n'ubundi bamaze kumushyikiriza ibitaro batanga amatangazo banyirabo baza kuba bafata umurambo ku bitaro kandi baragenda barawushyingura ariko bakimara kuwushyingura muri iki gitondo nibwo habyutse uwo muntu atashye aje nubundi muri karitsiye bari babikoreyemo ibyo byose abantu rero bahita bagwa mu rujijo umuyobozi w'ibitaro we aravuga ati kuba aho hantu bamushyinguye hahari ni no kuba bemeye kuba bamwe babyemeye yuko bamubahaye nta kibazo cyaba kirimo ariko se turimo turibaza ni ibitaro byibeshye ku myirondoro y'uyu muntu cyangwa se n'abantu babonye bagatoya bamubuze bakabyibeshyaho bakumva ko uwo nguwo ari we wabo ni ibintu bitarimo birumvikana ariko turaza kuba twamenya neza amakuru nakubwira ngo guhora subscribe kuko turaza gukora inkuru izindi ziri inyuma zisobanura iki kintu neza twagira ngo tubanze tubibahereze n'abandi baho ngaho bafite amakuru arambuye bashobora no kuba nabo batwandikira kuri Instagram yacu bakatumenyesha ayo makuru ariko byanga byakunda twebwe turaza kuba twayimenyera turaza kuba twabagezaho update irambuye neza ibaze nawe ugeze muri karitsi ukumva ngo wapfuye icyo kintu ni hatari kabisa. Ese koko uyu muturage yazutse nkuko abaturage barimo baravuga ngo ashobora kuba yanazutse igitangaza cyo koko kijya kibaho abantu tukumva ngo barazutse ariko sibye ko nge ntabyemera ntawo nari nabona wazutse pe ntabwo nari namubona sibye ko mbyumva ko bibaho ariko nta muntu nari nabona ko yazutse ariko se aramutse azutse akaza muri karitsiye iwanyu cyangwa se akaza mu rugo rwawe wakemera ko uwo muntu ari muzima ukumva ko wabana nawe rego reka rero dukure inkuru twerekeze n'umundi inkuru yacu mu karere ka Ruhango turaza kuba twabamenyesha neza iyi nkuru uku irambuye neza ukuntu byifashe ukuntu byari bihagaze ukuntu byaje no kurangira ngewe nitwa Samu iyi ni Samu Igihozo kora subscribe tujye tubasha kubana umunsi kuwundi turabakunda.